Reka nongere mbasuhuze, inshuti bakunzi ba MC Rubangukanabigwi. Nk'uko bisanzwe murabizi, genda hagati gato uri ku muriro ukaka rutica umugambi bemeje guhiga nkesa. Ndi igikanu cy'imfizi, ndi rukwaya rw'inkwaya, ndi rusakara n'inkubito, nyiringoma, ndi icumu ricumbikira abacumbitsi, ndi nyamibwa bufundu ugendanije abo kwijanja, banyita rudatinya mwene ntabwo rugegana ingoma, ndi umurongo wananiye abanzi, inyamibwa y'ubufundu. Mva ndakandagira isigatigita umwanzi unkurikiye agako ku mutima akagira ngo agiye kuri igitabo. Twabyirukanye bakunze kuvuga ko intambwe zanjye ari iz'ubukaka. Ubukwerere mubona narabubyirukanye, ntabwo arayo nigize ubu ngubu. Ubwo banteye ari 1000 babanje ko bisunga imbere, ntindakwica ntakurashe, ndakegera nkagena icondo ry'ingabo mu byano kariyamira. Abasigaye inyuma bati: "Uyu musore ni igikaka, ni uwo kutumara." Bati: "Naharirwe kuduhabya," maze nanjye ndabahabya. Yego rero, ni njyewe Kubana Pacifique Wasengimana wa Ruberandinda rwa Rwatambuga. Iwacu ni mu Bufundu, umufura zifungura ubundi harya impyisi n'ibisamagwe. Ariko nanone ndamutswa Rubangukanabigwi, twataramye mwaframwe. Naje ngo dutarame, naje ngo tuganire bya nyabyo. Nagarutse muri cya kiganiro cyacu cyiza cyane duhuriraho, cya kiganiro cyiza cyane nise "Bya Bihe". Yego, cya kiganiro nise "Bya Bihe". Ngira ngo murabizi, tumaze igihe tuganira, twizihirwa, twongera tugaruka kuri bwa buzima bwo hambere, twongera nyine twizihirwa kugira ngo twongere twibukiranye bwa buzima bwo hambere twabayemo. Muti: "Uyu munsi bya bihe urashaka ko tugaruka kuki?" Ni akantu gato cyane nshaka ko tuvugaho gatoya, ntabwo ari kanini. Ndagira ngo munyemerere tukavugeho gato. Ntabwo ari akantu kanini cyane rwose. Uyu munsi tugiye kuvuga ku buzima bwo hambere, by'umwihariko tugiye kugaruka ku bagabo. Ese abantu mwabayeho hambere, iyo bavuze ngo umugabo niba hari aho yagiye yagaruka agasanga ku muharuro we cyangwa se ku muryango wiwe hashinze icumu, ibyo bintu byabaga bivuze iki? Ese ibyo bintu byabaga ari byiza? Ese uyu munsi biramutse bibayeho byakwakirwa gute? Twavuga ko wenda ntabwo wari umuco mwiza, reka mba ariko mbivuga ngewe, kuko uyu munsi niko mbibona. Icyo byabaga bivuze ni iki rero? Iyo habaga hashinze icumu, byange bikunde ubwo ryabaga ari iry'undi mugabo, ubwo iwe yabaga yasuwe. Byanze bikunze iwe mu nzu umugore we yabaga ari kumwe n'undi muntu. Ubwo ibyo bari gukora ntimubimbaze, iki ni ikiganiro kirebwa n'abantu bose, abakuru murabyumva. Ese ari uyu munsi uri umugabo ugasanga iwawe wasuwe, byagenda gute? Wabyakira gute? Uwo ni umuco wacitse, ariko ntuzanagaruke, si mwiza, ntabwo tuwukeneye, ntidukeneye kuwusigasira uwo nguwo. Yego, nuko byabagaho. Ubwo mugende muri comment mutubwire. Ikindi cya kabiri, umuco wo gukazanura. Ese ibi byo byafatwaga gute, byakirwaga gute? Ese uyu munsi bigarutse byakwakirwa gute? Iyo tuvuze gukazanura, hari abantu badahita babyumva. Ni kwa kundi se w'umusore yabaga yajyaga kuryamana n'umugore w'umuhungu we. Niko byabaga bimeze, nicyo bita gukazanura. Ese musore, uyu munsi uramutse usanze papa wawe ari kumwe n'umugore wawe, wabyakira gute? Byagushimisha? Sinzi uko wabyakira. Ubwo mugende muri comment mutubwire. Umuco wo gukazana rero nawo wahozeho kera, ariko uyu munsi ntabwo ukiriho. Nahita nshyiraho n'akadomo, nkongeraho ngo nta nubwo dukeneye kuwubona uwo nguwo, ntabwo ari mwiza, birasa nabi. Uyu munsi ca umuhungu wagufatiyeho yagutema, icyo nzi cyo. Uwo ni umuco rero wacitse kandi tudashaka ko uzanagaruka, ariko ni byiza ko tuzajya tubyibuka mu kiganiro cyacu twise "Bya Bihe". Niyo mpamvu nagize nti "Bya bihe" byaturanze, byaranze ba sogokuru nyine, tujye tubyibuka, twongere twishime, twongere dutarame, twongere twizihirwe. Ikiganiro ni "Bya Bihe". Ngayo nguko, ndabashimiye cyane. Ngenda hagati gaturi ku muriro ka karutica umugambi bemeje guhiga nkesa, ndi igikanu cy'imfizi, Rukwaya rw'inkwaya, rusakarana inkubito nyir'ingoma, ndi icumu ricumbikira abacumbitsi, inyamibwa y'ubufundu, ugendana ijabo ku ijanja, banyita Rudatinya mwene ntabwo barugegana ingoma, ndi umurongo wananiye abanzi. Ni ngewe Kubana Pacifique wa Nsengimana wa Ruberanine rwa Rwatambuga, umunyabufundu cyane. Reka ngushimire we uba wemeye kubana nanjye. Ibuka gukora subscribe niba utarayikora, ukore like, uduhe ibitekerezo, maze tujye dukomeza twigarukire kuri bya bihe, twongere twiganirire ku murage musekuru umunyarwanda, maze twizihirwe amahoro cyane. Rero ngendeye musi Rubangukana bigwi, nkwibutsa ko ukeneye abatahira, MC, abasizi bo gusohora umugeni, itorero, band, byose baza MC Rubangukana bigwi, maze dutarame, twizihirane amahoro cyane. Mbakunda kubi.